mwana wa mama wirira, Witaka nyabuna humura, ntabwo ari uko bizahora, kubabara rwose birarura, gushishoza nta mvune bigira, Ishavu agahinda bizashira. Ndeka rwose shenge mbimenya, Nkanamenya ibyagatume menya, Nkajya kwigira Bamenya, iyo ntajya nerekana inyinya, ubu simba ntunze aya maganya. Ngo ukareka kwerekana inyinya, kudaseka shenge birakenya, bamwe bakabyita n'ubuhanya, nibyo nta n'uwarushya mpakanya, ubibaze benshi n'uwamanya. Dore nanze inama z'abakuru, ndetse kwigira amakuru, abavuza ijambo nyamukuru, nk'abakwe nk'uvuga amakuru, ndasa n'utazagera ibukuru, nsabire nzagere mu ijoro. Hora utuze mpinga mfura nzima, ejo haba heza mu buzima, na hamwe bazabiba amakoma, hari n'ubwo yahabwa igakama, garura umutuzo mu mutima, ejo haba heza mu buzima. Urahonda ntabwo ndi bunoge, nacumuye kenshi sinicuza, ndetse iteka nkirirwa nikuza, aho nagasangije umukiza, iyo menya rwose yo mbimenya. Sigaho kibondo uhore, kuba waravutse ukaba uriho, sibyo byago n'umugisha gusa, ndetse kuba uryama ukaramuka, hariho umugenga utuma biba. Umutima wuzuye ikiniga, iyo menya cyagiye nkareka, kujya nirukanka mu maniga, ubu nanjye naba ndi guseka, cyo ndi kundorera iyo mbimenya. Gucumura ukicara si umuco, gucinya akadiho uri ku muce, n'ubwo icwende ryaba ricagase, bica impaka impuha zigashira, gucumura byahise ubyicuze, ndetse ntukabyongere kuvuga. Mfite ipfunwe ryuzuye umutima, Ishavu agahinda bingeza aha, amarira arisuka nk'ikivu, muhazi Rusizi n'Akagera, ndashavuye shenge ibi byo gupfa, sekarama rwose yo mbimenya. Nyirarumaga w'Ishavu nshuti, agahinda ntabwo ari wo muti, kugahinda impande ni wo muti, ntibisaba rwose ngo ube intiti, nyirijuru wacu ari hagati. Ivugire nta mvune ikuriho, agaho ku wundi karoroha, na kamwe kabangiye mu ngoma, kaba kazwi n'uwayirambuye, bikakunyigisha uko ntabuza, umusongo nsongana ingeri. Have rwose wituma nshavura, kuko akaguhanda ntikansiga, uzi yuko shenge ungwa mu ntege, ndetse iyo ngusumbye ibarirwa ha, ndagusabye wituma nsarara. Nacumuye kenshi sinicuza, amacenga menshi atabarika, narabeshye habe kubireka, nka kumujya ubyukira ikiraka, niko nari ndenze muhanuka, ariko se nk'ubu yo mbimenya. Asi, aho naguhereye ukanga kumva, jya kwinywesha nka ba bandi, nka wa wundi ujye hahandi. Ariko se kandi maraso yanjye, urumva naba nsigaye hehe? Ubuzima nta kiguzi bugomba, rero wihitamo guhomba, ukorera Imana ntizaguhombya. Erega ndabyibuka nka furuta, abasore nirizaga ku katsi, nabo bakumva ko nta wundi akayamburirwa mu kundi. Uyu munsi ngo ndi na rugwiro, ejo mu museso ndi na rugwiza, buri masaha abiri nkahinduranya, uko imyenda yanduye babigenza. Kuba uriho n'impuhwe ziyahanze, ubuzima bwawe bworahenze, burya ibyarangiye ubirenze, nubwo wagerayo bitinze, bizakunda mpaka bikunze. Nyemerera nyumve mushiki wanjye, ubuzima turimo uyu munsi niyo shapitire y'ejo hejo tuzaba dusomera abazavuka. Hari benshi bikundira ubuhamya, gusa baragoye kubemeza, iri somo ryumve mu buzima. Ahakomeye niho hava amakoma, kandi guca mu bikomeye nubwo byagukomeretsa, bizagusiga ukomeye. Nibyo rwose nta gushidikanya, kandi shenge uri mukuri, ariko siyo nibutse iyo nzira nanyuzemo muri iyo mpitagihe. Amarira arongera akisuka, umutima ukinikiza Ishavu, hari nubwo nibuka iyo nzira, kuko hari benshi bayirimo badakozwa n'ibyo kuyivamo. Dore ko umutoya hano avayo, agiyeho bigoye nko kubona amata y'icyatsi muri iyi si. Amahirwe nuko ubimenye, ukaba uhonotse menya cyaye, y'iyo manga itagira ibanga, ngaho byemera ugese ubwiyo, kumenya indwara nibyo bigoye, tuza rero garuka ibuntu, ugira ubumuntu ndetse n'abantu. Iyo mbimenya yari ijambo.